twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bishangira Radio TV FM namwe bakunzi bishangira Focus TV turabashimiye by'umwihariko uburyo mudukurikirana gatanu kuri gatanu by'umwihariko reka tubashimire yuko muba mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu hanyuma rero turi kumwe n'umuyobozi w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda hanyuma nyirango hari abatakuzi urabona ko twageze abavuzi gakondo benshi cyane bitabiriye barenga 250 byari byiza cyane murakoze cyane muyobozi rero dukurikije uko turimo tubibona turabona muri uyu mwaka harimo amatwara mashya kuko urabona ibintu nibishasha aho nabereye ntabwo nigeze mbona abavuzi gakondo batera n'abangana gutya bemera kwinjira mu muryango wa RPF ngira ngo mu bihe byashize najyaga mbona ngo n'abantu 30 abantu 250 none uyu munsi nabonye ari abantu barenga 300 urumva ko bamaze kubikunda baragira bati wenda mu myaka tumaze 12 ati ni wowe buntu ubashije kutwereka gahunda za leta ariko ntabwo navuga ngo nokubyirata ahubwo nuko ndi intore urakoze cyane narabitojwe reka nanjye bitoze abandi rwose kuko uri intore itari ntoragura amayigi birimo kwigaragaza hanyuma rero umuyobozi niki noneho wasangiza abavuzi gakondo bari mu gihugu cyacu bataramenya aya makuru yuko ihuriro ry'abavuzi gakondo riri mu rugendo rwiza ndetse rushaka kubaremera ibyiza ibyiza byazatuma mu minsi imbere bazaba ari abantu basobanutse wenda nabura kuvuga ko covid baho nari maze umwaka ngiyeho ariko ibi byari mu mihigo yacu urabona ko uyu munsi byahindutse rero byarahindutse byari mu mihigo yacu aho tuviriye muri covid 19 nubwo igabanyutse itarashira burundu nibwo twatangiye gusubukura imihigo biba ngombwa ko dukorana n'abagenda nyine badashoboye akomeza tukafasa murakoze cyane hanyuma iyo tugeze aha ngaha dututekereza kuri babandi burucantege hari urucantege rujya ruboneka mu bavuzi gakondo ndetse by'umwihariko hari cyangwa se amakimbirane ayo makimbirane agatuma bya bikorwa bitagerwaho neza niyo mpamvu uyu munsi muri mu karere ka Huye byagenze neza sinzi no mu tundi turere niba bimeze gute ese murateganya iki ko rwa rucantege rukiri muri utwo turere cyangwa se amakimbirane akigaragara muri utwo turere aho bavuga bati reka reka uwo nguwo ntanashoboye ariko twe twareba dukurikije abantu twabonaga muri salle n'abari kuri kamera zishangira Radio TV barabizi neza bazaba babibona baranabireba ese ni iki murimo mukoresha kugira ngo aba bantu bafite urucantege batuma bavuzi gakondo basubira inyuma muri ya myumvire ya kera navuga ngo kera habayeho ese mwababwira iki ni iki mwabatangaza wenda uravuga uti abantu b'urucantege ntibazabura amakimbirane ntazabura ni nabyo minisita gatabazi yavuga gatabana aho kugira ngo bakore ibirwa mu makimbirane ati ntibave mu makimbirane bakore urumva mu myaka 11 abantu bakora irifo ko nagombaga kuza ngaragaza igituma abantu badatera imbere bamwe ariko ngo waranabakimbije nagombaga kugira ngo tugendane n'abagenda kuko uvuze gakondo byari birambiranye yuko dukomeza guhora ahantu hamwe akazu yazi ntidushyuhe kandi ntidukonje umunsi rero tukaba tuje tugira ngo twese imihigo imwe twahize tugendere kuri gahunda za leta yego itegeko ryacu riri hafi gusohoka nshimira na perezida Paul Kagame sinzahwema kubivuga waduhaye umwanya akavuga ati nimuvure itegeko ryacu bataranatekereza kuri kushyiraho kera umuvuzi gakondo yaravuragaga ko bitwa umuvuzi gakondo yaravuraga akafungwa nta gaciro umuvuzi gakondo yari afite ariko uyu munsi wa none intore zirusha intambwe aravuga ati nimuvure nimutere imiti nimugire muti ndamushimiye cyane nshimira akarere ka Huye chairman w'akarere ka Huye bakoze kutwakira ni ukuri n'ahandi twagiye tujya baratwakiriye yego ariko ntabwo twabura umuco wo gushima tugomba gushima kandi twabashimiye cyane bivuye ku mutima yacu nshimira abavuzi gakondo barenga 250 bitabiriye iki gikorwa nshimira n'abateye intambwe batazasubira inyuma barahiye nshimira na bamwe muri komite turi kumwe yaba ari no muri komite z'imirenge za hano muri karere ka Huye ko dukomeje gufatana umugozi w'umurunga umugozi w'urukundo wo kubaka igihugu biciye mu mwuga w'ubuvuzi gakondo rero ntabwo amakimbirane ashobora kubura kabone nubwo byamera biti ntabwo abaturwanye babura iyo ukora ibyiza urarwanywa byanze bikunze rero hari uburyo bishobora gucamo
niba wenda ubwo navuga ko maze umwaka wenda nkora uyu ni wa kabiri yego ni ya covid nyibariye mu bwo ni imyaka 3-2 sinakoze ariko ndifuza mu gihe gitoya mu myaka 2 sigaje ya manda yanjye nifuza ko hari byinshi zabakije ko bavuze gakondo nifuza ko bazaba bamaze kumenya umuryango wa rapfu niki uko nguzi nuko ngenda ndusha kumenya kuva muri 90 ndawuzi nzagenda mwigisha nabandi bawumenye nidukorera muri uwo muryango tukakorera muri uwo murongo nidutane nituvemo bizadufasha kongera ubumenyi bizadufasha gusigasira umuco kuko ubuvuzi gakondo bushingiye ku muco yego ikindi nanone ubuvuzi gakondo turifuza ko niba bushingiye ku muco dukunda igihugu cyacu tukagihekera tukakivugiriza impundu tukakivugiriza mbese buri kimwe cyose tukavuza ingoma tukanezerwa abonye ko twabyinye cyane nawe tukishima tukanezerwa rero numva nta kintu kibi cyatera igihugu cyacu numva nta kintu kibi cyahungabanya umuyobozi wacu none zirusha intambwe Paul Kagame numva nta kintu cyahirika inzego ziriho mu turere mu mirenge mu midugudu umunyarwanda wese numva yagira amahoro ariko by'umwihariko umuvuzi gakondo yego avuze ibintu byinshi cyane aravura atera imiti asigasira igiti atema kimwe agatera bibiri umuvuzi gakondo arimo umujyanama mu kasori kasara umuvuzi gakondo arimo umubyeyi waganiriza abandi bakunze arimo umushangazi umunyirasenge w'abantu harimo se wabo w'abantu rero umuvuzi gakondo ni ikintu gikomeye noneho akajyaho akantu k'umwihariko kuramira amagara y'abantu akayasigasira impesha kuramo ntabwo bitworoheye bakunzi mukomeje kudukurikirana namwe bayobozi dusaba perezida wacu Paul Kagame asatukorera adufashe ntabwo navuga ngo aradukorera ubuvugizi kuko niwe turegaho niwe mubyeyi niwe mubyeyi wacu wadutekereje ko abavuzi gakondo ni muvure twifuza ko yadukorera ubuvugizi byibura abavuzi gakondo mu myaka 12 bamaze hakaba nta n'umuti wavura indwara y'uruhu dufite kandi byitwa ko dufite ikigo cy'ubushakashatsi birashoboka ko wenda navugira ijambo rikagira abo rikomeretsa ariko ndashaka kuvuga kandi ku mutima nubwo twabona umuti uvura uruhu nubwo twapimirwa umuti uvura inzoka za mibi nubwo twapimirwa umuti uvura indwara y'ibitimbo mubona ko hari abanyarwanda bicaye ku mihanda ariko turayivura ntabwo twakumiriwe kubivura ariko tukeneye no kugera ku isoko ry'amahanga bakamenya kwagura imiti yacu bakayimenya abavuzi gakondo turashoboye abavuzi gakondo dufite ubumenyi abavuzi gakondo twavuye mbere y'uko imyaduko y'abazungu ibaho dufite abantu bavuye muri 60 dufite abantu bavuye muri 71 dufite abantu bavuye muri 80 na kangahe bagiye bakomeza kuvura rero ni ukuri nyakubahwa perezida wa repubulika itegeko rigeze primatire turifuza ko ryasohoka kugira ngo tugendere mu buvuzi gakondo bufite amategeko bugenga byatushaho kutubera akarusho ariko by'umwihariko turifuza ko twapimirwa imiti yacu nirida igapima twabonye amahugurwa atandukanye twabonye amahugurwa ya nirida ya yuwara ya ines ruhengeri ya rema ariko ayo mahugurwa nta kintu yize atumarira rwose twifuza yuko muri uku kuyabona nihabeho changement tubone muri ba bantu bahuye baba partners bafata imiti y'abantu runaka bavuga bati dore iyi miti nimuyivurishe gutya nimuyikore gutya nimuyidore yabashije guca muri laboratoire twasanze nta impyiko zitakwangiza impyiko twasanze itakwangiza imyijima natwe tujye ku isoko ry'amahanga twere gusigara inyuma muyobozi ukira aho ngaho hari ikibazo n'ubundi bavuze gakondo bibaza abavuze gakondo benshi barahuguwe ni ridai nesi ruhengeri ariko se byatumariye iki ariko abo bantu ko bahuguwe bakaba bafite ubwo bumenyi we ahubwo tukanahugurwa tukanishyurwa akaba nta n'ikimera kimwe kigaragara batanze mu bushobozi twahabwa 290 iminsi ibiri ugahabwa wenda 100 ariko none ukibaza ngo tuzahora se mu mahugurwa atagira ni iki ibyo bintu bimaze rero ko bavuze gakondo bavuga ati ahubwo ibyo bintu ni ukuducuruza nibyo batatweretse uko dutunganya ibimera byacu ngo tubivurishe abantu binemeye yacu bimera byacu bitunganywa bikajya muri laboratwari yego tukabasha kuba twapimisha imiti yacu Rwanda FDA irifuza kugira ngo idupimire imiti yego nuko uri twanabishikarije abavuzi gakondo ko bategura imiti yabo kugira ngo badupimire wenda hari byo nirida itakoze wenda Rwanda FDA yirabidukorera ariko nukuri turabashimira kandi tubasaba n'ubusabe tunasaba perezida wa Repubulika dukorera ubwo buvugizi imiti yacu bashe gupimwa abavuzi gakondo turimo turashoboye turenga hafi 12,000
ariko tukira aho ngaho muyobozi ahantu hanakomeye cyane umuvuzi gakondo aravuga ati giye mfite ibimera nzi kubivurisha nibyo ariko iyo tugiye muri ya system ya Rwanda FDI usanga ibyo asabwa rimwe na rimwe atabyujuje kubera ko nta bumenyi yabihawe burambuye ese ni iki mwakorera abavuzi gakondo n'ubuhe buvugizi mugomba gukorera abavuzi gakondo kugira ngo nibura amenye n'inzira yacamo kugira ngo atunganye ibyo bimera ubumenyi bwo hari ubwo bari bahawe mu nabo bahuguwe kandi ritana yuwarana Ines na Rema ariko ikibazo gihari nuko babisigaho ngaho babisigaho nibaza no kuverifya abo bahaya amahugurwa ngo barebe ese mwarabikomeje bize koko barabikomeje nukuri ntabwo mbigaya nibyiza ariko ikibazo gihari niyo myaka yose kuba nta muti kandi dufite imashini zikomeye zifite ubwo bushobozi bushora gupima iyo miti yego twaje kumva twumva ngo umuhinde yaje mu Rwanda ngo yaje gutunganya imiti twaje kumva twumva ngo undi muntu ngo wavuye hanze ngo afite food supplement bafite food supplement kandi twareba imiti yacu y'u Rwanda ni igihugu cy'imisozi igihumbi ariko gifite imiti myiza y'imyimerere gifite ibyo biti byakimeze ariko tukabura udufitiye akamaro kuvura gusa tutagera ku isoko ry'amahanga ntabwo bihagije dukeneye ko umuti wacu uririnde indege dukeneye ko umuti wacu ujya muri Afrika ugakwira hose dukeneye ko umuti wacu pakingwa neza packaging nziza ku buryo wa muture ukabona ko ujuje bisabwa rero cyewe nkaba nifuza ko Perezida wa Repubulika yadufasha itegeko rigasohoka yadufasha tukabona izo mashini zipima imiti yacu yego murakoze cyane muyobozi rero uhagarariye ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda ariko nk'ishangi Radio TV turahara akabazo tujya tugira iyo turimo dutembera ahantu hagiye hatandukanye hari abavuzi gakondo muhagarariye nibyo ariko bamwe baranahindura n'amazina akavuga ati ngende mu masayi kandi ari umunyarwanda ndetse ugasanga ngo yabyanitse hari ku muhanda ariko ngo kubera ko amasayi ngo nta muntu bakora ngo bakorezeho ngo barakwica none mwege mu bikora hiki nk'abo bantu banika imiti ku dukomeje gukora ubukangurambaga bwo kuko imiti itajya ku mihanda itazunguzwa mu muhanda imiti batavuca bya birimo izandasago dukomeza kugenda dukora ubukangurambaga abayobozi baduhagarariye mu turere barimo barabikora abaduhagarariye mu mirenge barimo barabikora kandi ndabizi neza ntashizikanya ko bizagenda neza bavuze ko bamaze haraho bamaze kuva hari naho bamaze kugera muri iyi minsi mike mbanye nabo murakoze cyane tugushimire cyane rero yuko umuntu witanga kandi urimo ugaragaza ubunararibonye muri gahunda y'ubuvuzi gakondo ndetse nemeza ntashidikanya ko ya gahunda yo guhutaza ntayo mufite mwebwe nkurikije uko nababonye uko nagiye nkurikirana amakuru yanyu nk'ishangire Radio TV FM ese ni irihe banga mukoresha kugira ngo abavuzi gakondo babiyumvemo kuko ndimo kubona ari ibintu birimo bihinduka cyane kubera yuko niba ubushize bari 50 uyu munsi bakaba sari yari yuzuye abantu 300 barenga hari ibanga ririmo ni irihe banga mukoresha rituma babiyumvamo ni banga nabo bararizi banga abanyarwanda tugendana ntacyo tumeze ngo ntarindi banga icya mbere nuko iyo uhagarariye abantu cyambere ndo umubyeyi cyakabiri ndakuze cyagatatu nararezwe nubwo ntagiriwe amahirwe yo gukomeza ngo ngumane n'ababyeyi ariko ndo umubyeyi kandi nanjye ndo umuntu kandi nanjye ndo umuvuzi gakondo yego ndo umuvuzi gakondo nzi uburyo umuti kuhamura bivuna nzi uburyo umuti kuwutunganya bivuna nzi gutunganya uburyo utunganya umuti ukoresheje isekuru yego ukoresha urusyo ugakoresha isafuriya ntabwo byoroshye tudafite ubuvuzi amamateriyeri zadufasha Burano n'uko ni sekuru surabizi usagurutyo cyane ndabizi cyane cyane ibintu buri ahubwo rero niyo mpamvu ba bantu bari hariye po aho twita mu cyaro buri yabyanze ukunzuza ubuzima bwa cyane ndabizi ubuzima ibintu byose byo mu cyaro ndabizi ko ndabakurikira rero ntabwo nabura kwita ku bavuzi gakondo ndabakunda cyane by'umwihariko reka nongere mbibabwire kuko abavuzi gakondo bari hariye bafite umwihariko wabo rero ndabashimiye cyane abavuzi gakondo bari hirya no hino mu gihugu gusigasira umwuga wanyu kundi igihugu mukunda umuryango wa RPF Inkotanyi mugisha inama nta na kimwe mutazagira murebe aba bafitiye umumaro n'abatabo bafitiye babatakariza igihe namwe mugire gushungura nk'abantu bakuze bafite impano barazwi n'ababyeyi nshimira n'abanyarwanda bakomeje kugana ubuvuzi gakondo kutabita amazina atandukanye dore babaruzi dore babapfumu turi abavuzi turi impesha kurama nimudukunde natwe tubakunde nimutube hafi natwe tubabe hafi nimuze mutwivuzeho tubahe serivisi shobora kutakuvurisha imiti nka kuvurisha amazi shobora kutakuvurisha amazi nka kuvurisha imbuto nutrition shobora kutakuvurisha nkana ku counseling nka gutega amatwi nka kumva ukagenda unyuzwe kandi ugakira ya ndwara yari guhangayikishije rero mugira impagarike n'ubugingo mwari kumwe na Nyirahabineza Gertrude kuri Radio Ishangi mwakoze cyane kuduha umwanya murakoze cyane murakoze namwe